Wewe ndekura. Nyine uranyibira. Ndakuyoberwa se? Ahubwo ndakuzi wowe. Hatuvugishwa rimwe, baby, aka kanya se. Utanyita baby nkakwereka. Ngaho se Aho undi man, umwana wa minisitiri, mwa bintu ndamutereta gutya gatanu ku kandi man. Neza neza. Ukamutereta kumutereta gusa se ahubwo. Urarenze. Ndarenze. Ibaze nagiye kwa minisitiri, ngiye kwa boss, nkavuga ati ndakomanze. Ujya hise kari njye ujyayo ahubwo. Nawe ujyayo? Yeee. Uri igikara, njyewe ndi inzobe na minisitiri. Ibyo gusa. Shana- Ntabwo ngewe mubaza, ahubwo ngewe ngenda nyikigera mu gipangu ako Muba kanya. muziranye nyine muri make. Nkigera mu gipangu bahita bagira gutya nyine, nanjye umusumari Shaho mpita ahantu ninjira. handangire nanjye nzagera. Ujya gukorayo iki ariko? Ukamubwira agatekerezo kamwe rero, aho hantu tuzajyanira. Ariko mwana, wajya uca akenge, urabona iyi mayibobo yakinjira mu gipangu cya Miki. Ariko undi utajyayo. Bitera agatebe. Ni njyewe siri kuvuga ngo sinajyayo, urabona natari umuntu wajyayo. Uyu nguyu ajyayo ntabwo. Minisitiri gutya nkagenda, uriya mukobwa nkanamutera uturungo. Ibaze kamera. Noneho nuko utazi, nuko mutazi none urumva n'ubu tuba tumeze kuriya, urumva yongeze bahita batuzimya kubera ko mbanje kureba umukobwa Bataba wawe. bazimya. None baba babakije se? Naragiteye mwana. Uragiteye iki? Naragikubise nyine pafuti kunyuka. Ese wamukubitiye? Umva nawe ndagashya. Ese urifata ugakubita umwana wa minisitiri ngo ti ti ti? Tikuvuta unyoko. Usibye no gutereta umwana wa Bya bindi minisitiri, bavuga. no kumutereta gusa n'akazi ko mu rugo ntabwo yakabona. Ariko ubwo Umwana wa nkawe uri mu minisitiri. biki? Tuvugishe No ukuri. gutambuka. Rero uri kunshyira mu bintu nawe. Umva rata. Umwe aremeza Oya. inshinga, undi akayi. Ndamutereta Iki? uriya mukobwa wa minisitiri gutya gatanu ku kandi. Mwabazi ikintu cyakubwira ko mutereta se? Nikubwire. Wewe wikigora, ubwo urabikora. None se nyine, Nakumvisha, ahubwo uyu nguyu ari kukuvuguruza. Yigora. Si ari kukuvuguruza Nazibe. Nibyo nakibwiraga, ntiwongere kumvuga nanjye wabona nzajyayo nkomange. Ntabwo wajyayo. Wajyayo gute se? Ese ntabwo mfite amaguru yagerayo? Icyo gipangu nindeba kurukinjiramo gusa. Cyaza urarenze, niba ujya aho hantu uzi kuri komanda. Ndarenze, nzagaruka bazangarura, ariko nyine buriya reka nkwereke, urumva uriya mukobwa si iki kiko kitavuga uriya mukobwa mukobwa. Banza unyibwire ayo Uriya mukobwa, urumva? Uwo mukobwa ndamwumva. Ndamuteta gutya kwa minisitiri nkagera ninjira nk'ikinuzi nyine nkahita. Reka nkubwire agatekerezo rero, aho hantu waza ari. Ahubwo mwana, reka mbabwire, urumva ndimo ndashaka no gutereta n'uwo kwa Kagame. Aho rwose si Wa mama. perezida, urumva? Si mama. Dore n'uriya mwana uramubona se? So uri kutwemera se ngo uramutereta? Ngenda mu Nagenda umusuhuze. Ako si mwana, reka mbabwire. Urimo satanisha. Ahita tubonanye mu kanya twanabona. Rwose kugira nanjye ibyo bintu mbyemere, genda. Niyo Genda. byaba ari buri munsi se, niyo mpamvu. Tujye tuvugisha ukuri, sibyo? Urumva ibintu byaba ari sawa. Ahubwo byaba ari sawa cyane shiri, mugiye mubonana buri saha. Nanjye ndumva byaba ari sawa kabisa. Se nkamwe. Genda, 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 buriya agiye nko kugura yawurute wake utuzanire. Bazanira iki se? Yawurute. Mwebwe reka mbereke ibintu byo nimba ndi kwikorera ariko. Genda. Si byose. Neza. Reka. Si kuko aramutereta koko. Irambo n'indi utayizi. Aramutereta mwana. Umeze ute se? Kankura uruwahe? Ubwo ngubwo nsoje wabi. Nkusuza se ndakuzi? Uranyobewe se? Kankuraho wewe, ndekura. Nyine uranyobewe. Ndakuyoberwa se? Ahubwo ndakuzi wowe. Baby, aka kanya se. Utanyita baby nkwereka. Ngaho se nyereka twirebere mani. Bakwereka iki? Si ubwo wanyeretse. Se wakureka ubundi nkigendera hagati aho? Twaye iki se? Ariko nanone tugaruke kuri ibyo nyine. Nk'amajigo nk'ay'injangwe ijunitse inshushu gusa. Ambe si yo ngo uranyemeje rero. Ntabwo ubizi. Nk'agati nka ka mirongo nk'inguni za mirongo. Ma inka data, turashize none kandi ibyari imikino biravamo ibindi, ntabwo bufite. Simuhe ibintu nkoze se mwana. Yakwega ikari ikintu cy'isuku. Ikintu cy'igikara. Uri imbwa mbi. Cyanyagiso. Iki se ni icya nyagiso, iki ni icya kitagasa. Uri imbwa mbi kandi wamuka. Yewe ngo agateta umwana wa minisitiri wa mudugudu se we Njyewe yamurera. Wabimbwiraga nkavuga ati ubu nyine umufitiye ishyari. Iki gitipe turakizi, man. Ibyiza biri imbere, ariko mutegereze. Nk'ubu cyanjijishije iki? Ibikaraso urabiyobewe no guteka imitwe. Byihorere mwana. Njye n'umwana ndamutereta gutya, mubonye ibintu namukoreraga, ibintu by'iminwa ntabwo Cyane. mwabibona. Ntakuri kubeshya abantu, ubu ntabwo twabibonaga ibintu yagukubita uko byagukubita. Neretse umwana wa minisitiri ngo nyine agenda ngo kwa minisitiri bagahita bafungura. Ese wabonaga atari uwawe? Wowe wateta n'uwo mudugudu, wowe wateta n'uwo mudugudu. Man. Twigendere, man. Imana yarakoze yiguha inzobe sha, wowe wari kwiyemera noneho nawe ariko gutya. Noneho bana, uko mutabizi, noneho murumva ni uko kwa perezida ejo nzamutereta mu gitondo, mwanuzamo nzamutereta hego kumara uriya nuko mubonye yanyigizeho biriya mu kanya ndaba ndi kumukorera. I want problems always. Urumva ntabyo muzi mwebwe iwanyu.